Noneho umuntu nkawe warebye ko mfite yagerageje. Reka vange imiti sha. Yakureba. Turavangamo deya Hano ni kwa Pimuni bageze. Kwa Pimuni bahageze ndagatisha. Miliyoni barazibaza. Kwa Pimuni ararangiye ndagatisha. Tujya kumena hariya haruguru kwa Makuru. Baramucyuye. Bageze kwa Fisi. Kwa Fisi Ruhara. Ruhara ari hehe? Ruhara ari hehe? Pimuni baramurangije. Ntabwo wemerewe kujya ku gipangu cyanjye. Yabura yuzuyeho. Ugende bari kukwicira akazi. Biravuga ko uhita ufunga akazi. Yaguhiga Ndetse yaba urarenzere mu kazi kabisa. Hiki kimashini ambao kikikuja hivi kinakamata uchafu, kinakamua iko hapo, anamnyanyua anamuweka ndani, hiyo ikiwa kuu. Kinateremka muzamure afata umwanda amushyira mu kanwa. Iranagenda ikomeye. Nera kuri ako ngako. Ako ngako ubwo gakora iki noneho twagiye. Iyi ngiyi niyo kuyimanura ukanayizamura. Aha. None ako ngako. Iyi ngiyi niyo gutambika kuzengurutsa kuyikatisha. Okay. Ako ngako noneho niyo kujya kumena itaka. Ubwo itaka irarimena. Itaka irarimena. Noneho ako ngako niyo gukunkumura. Ako ngako nayo ndiyo gukatisha. Ako nako gukatisha. Iyi niyo kujya guparika. Iyo niyo guparika. Ako ngako ko zose ziraparika. Iyi niyo yanyuma. Ako niko kanyuma. Akazi kakaba kararangiye. Ayo mabuto se akora iki? Aya ngaya nayo atuma igenda iyo harimo batiri. Iyo harimo batiri iragenda. Ako k'umutuku, ako kanze, iyo ni switch yo kuyatsa. Ako k'umutuku kandi iyi ngiyi aha ni ugusubira inyuma, aha ni ukujya imbere. Aha ni ukujya imbere. Sha ndabona ntarebe kabisa ku modoka yawe. Bite rero? Uyu muntu ni wakora iki kintu? Njyewe. Byagenda buriya se ntabwo ugenda se. Asi tekinike mama arayikuri aba bana dore mama Rosita buriya cyane ahindukira nuko ari ahantu kitakwindikiye. Dore we uzi kutwereka video yanagihindukira ntabwo yose ihinduka mu ibihumbi byeni mwana komana. Ese numva muhora amagambo mutazi. Ese ko numva udutuka barahuragura mu buhe buryo wa mwana? Udutuka barahuragura amagambo. Umwana waretse amagambo. Umurenge bahita bagufungira. Ubwo bagufunze bagahita bambaye verise twazajya bambaye verise kandi wanjye bamwirukanye. Yaparitse. Ese ni ibintu Mushiya magara. Ubonye batiri cyaje iki cyagenda nacyo. Ubu niyo batiri uzaba ifite nka volt zingahe? 24 uzi icyayishobora nka? 24 ni imodoka ni iya moto. Ka moto. 24 ntabwo 24 ni 24 ntibaho. 24 oya ntibaho. Ubwo nyine birasaba ngo iyi kamyo igira 12 ikagira amperi zisumbuyeho. Byazamusaba no kuzana ikamyo yikoresha ebyiri. Iki naho kikuriye mu mutwe wawe uragitereka kirakora. Reba uko bigenda takaribonye. Yavomye nuko ari gakeya ipfa kuyayoye. Ariko ni ntuzi. Ahubwo burasaba bagiparitse nayo nayo. Ko yashyizeho gihengamye. Umuntu agiteka utavumbeke kikwiruka. Kiranacugusa. Kiranacugusa kikakungura. Uzira muri gukora elegitoronike nako yarangije. Gukoresha zitwa tuboro gutyo. Ubwo uraparitse. Kimanura kikajya hasi. Aho dutangirira none tubwire wiga ahagana hese umuhungu? Niga Nyabihu. Nyabihu. Umwaka wa kangahe? Segonderi. Segonderi. Mu wa mbere. Amazina yawe se bakwita nde? Ndayisaba Olivier. Ndayisaba Olivier. Ufite impano?